Umwana wanjye ndamukunda, gusa ubwo uzavuga ngo umwana wanjye mubahe, nta n'inyinya namureze ari uruhinja afite ukwezi kumwe, ariko kugira ngo bagire icyo bamarira bantera utwatsi, bagatuma bantera agahinda. Mu murenge wa Muhima. Ni umurenge wa Muhima. Wabajije ikibazo cyawe, watwibutsa amazina yawe? Nitwa Muziranenge Beata. Ukuntu uracyumva? Hari ahantu ukiza? Nyizi muri Afurika y'Epfo. Nta kintu kizi hose, wenda nko mu Rwanda haba hari ibintu by'ubuhinzi, nta kintu kizi mu gihugu cya Botswana? Nzi ko habayo amashyamba n'abantu bagiye basigara inyuma, nibo mbona kuri televiziyo. Muri Botswana. Mbona abantu baba bari barasigaye inyuma cyane, mbibona kuri televiziyo. Ucyumva ute? Nyine nyumva mu mateka ntabwo nyifiteho. Ko bagenda se bahindura buri gihe, ngewe kandi nanjye akazi nkora nabasha kubona umwanya wo kubikurikirana. Ariko nibura ibihugu byo muri Afurika urabizi? Muri Afurika ndabizi. Reka tujye ku gihugu cya Botswana. Igihugu cya Botswana urakizi? Njya nyumva. Wumva ko giherereye nka hehe? Cyangwa ibyo byo ntabwo njyewe byo ntabwo nigeze mbikurikira, ntabwo nakubwa aho giherereye. Botswana nta n'ikintu uyiziho? Nta kintu nyiziho. Tujye ku kabazo k'amatsiko. Igihugu cyitwa Botswana urakizi? Ndacyumva ariko ntabwo ndagisobanukirwa cyane. Iyo ucyumvise se wumva kiba nko ku wuhe mugabane? Ntabwo njya musobanukirwa buriya. Gereranya nibura iyo ucyumvise wumva haba habayo nk'ibihe bihingwa? Za pome, ndumva ariho zaba zituruka ahari. Nta kintu uzi kuri Botswana? Nta kindi kintu nzi. Ntabwo ngiye kubeshya, aho kugira ngo mbeshye rero navugisha ukuri. Burya Botswana iba muri Afurika. Iba muri Afurika. Za murakoze kudusobanurira. Murakoze cyane. Botswana ukiziho iki? Urakizi? Botswana nzi ko ari igihugu cya Afurika, nta kindi kintu nkizi. Sindakigeramo, sindarenga u Rwanda. Icyumvise se wumva ari nk'igihugu kimeze ute? Nuko nta mahanga nyine ni nkandi, nukumva amahanga nyine. Ese ubwo nakubwira ko nzi nukumva nyine Afurika nyine. Nta kindi kirenze uyiziho? Reka ntacyo, cyo nzi ni igihugu cyacu. Muri u Rwanda se ubwo wakubwira kumusobanurira nk'umunyamahanga warumubwira? Namubwira aho nturuka kubera ko ariho mvuka, naho ariho mbashije kuba nzi. Ese ubwo nakubwira ahandi ntazi? Ntibishoboka. Umunyarwanda, umunyamahanga arambye ati ndi kwihuta mbwira u Rwanda mu ncamake n'igihugu kimeze ute? Namubwira ko ari igihugu cy'umutekano, urumva, isuku n'amahoro, sibyo? Nta kindi namubwira kuko ubasha guhera mu gitondo ugenda ugakora ibyawe ku mutekano, ukaba wanakora ukabageza na saa sita z'ijoro, sibyo? Nta muntu uguhungabanyije. Umwana wanjye ndamukunda, gusa ubwo uzavuga ngo umwana wanjye mubahe, nta n'inyinya namureze ari uruhinja afite ukwezi kumwe, ariko kugira ngo bagire icyo bamarira bantera utwatsi, bagatuma bantera agahinda. Mu murenge wa Muhima. Ni umurenge wa Muhima. Wabajije ikibazo cyawe, watwibutsa amazina yawe? Nitwa Muziranenge Beata. Nawe utarakanda subscribe, kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.